abanyamasengesho bagomba kuba buzuye umwuka we kuko no gutitiriza no kwiyemeza utazanakina utazigira umunyamasengesho ugahura n'ingorane z'aba bahungu bakubiswe n'abazimu noneho yitegereza umuntu umwe mu bo twari tujyanye gusengara mureba aramubwira ati kandi ndakujyamo ati ndakujyamo ahita turumbuka ariruka ahita ataha atinye ko umudayimoni amujyamo hanyuma undi nawe ibyo mbabwira byarabaye undi nawe rero yacuruzaga za mituyu acuruza ku muhanda bukeye rimwe ava ku muhanda ageze mu rugo umudamu aramubwira ati ya gahunda yarananiye navuye kwa muganga nasanze naratwise ndaramubwira ati nahita nshyira ibi bintu hasi tukabanza tukabonana nta soni abika ibintu mu rugo ajya ku murimo w'imana mu masengesho gusengera umuntu ufite abazimu noneho rero umunyabazimu aramwitegereza aramubwira ati ubwo se nawe uje kunyirukana nawe nicyo kikuzanye kunyirukana ariko uriya mugore aragukijijwe n'iyahebaho ati uriya mugore agukiza ate ko wari wakamejeje hanyuma icyakurikiyeho nawe yasohotse bucece duhita tumubura kwiyemeza gusenga bingana no kwiyemeza kureka ibyaha akaga gakomeye rero tugira abantu bakunda gusenga ariko batareka ibyaha bagira ngo mbwire abanyamasengesho ibintu bitatu by'ingenzi kandi bimeze nka principe iyo bavuze ngo izindi principe ni ibintu baba bavuze ngo ibi niko bigomba gukorwa kugira ngo ugere ku musaruro umunyamasengesho wese agomba gusenga abanje gukora divorce n'icyaha utandukana nacyo burundu ukabishyira kure yawe imana ikaboneka kumvira buriya ugiye kuri katiredi ushaka urubuga rw'imikino ukarubura ujya kuri flash warubura ukajya kuyinduka kugeza urubonye imana yacu rero ivuga mu gihe cyayo kandi ihagurutse ngo ivuge kuko ari imana ntabwo ihagurutswa n'abantu mu gihe cyanyu ihaguruka mu gihe cyayo wari dirijante utagira ukwazi yaraje kwiga hariya i Nyanza muri kaminuza ahita yimukira Kigali yizira inaha akomeza kuba mutumishi ibintu by'ururimi abizi mu busa nubwo wamukangura ahita ruvuga ntuzanamumenyere aba ari uruzi ruvuga hafi noneho yahuye n'umuntu umwe aramubaza ati ariko ni we wakoze biriya bintu aramubwira ati imana yacu si nyamwaga nk'amwe mw'abaturage mwe none se ntibizi ko ndi umunyantege nke noneho hambere rero namaze icyumweru sura ntibatureye Gasave mu kuyisoza bari bafite amasengesho yo kuraramo barantumira ngiye nsanga ari ku ruhimbi bampa agatebe ngo twicarane hajyamo umuntu hagati n'uyu muntu uri mukuremo ndashaka kwicarana n'uriya musore turegerana ndamubaza niko se ati komera ubu rero uri umutumishi ati ubu bagutumiye ati bantumiye none se ya gahunda tuziranye ya gahunda urayivugaho iki ati ariko pasita ati rahe ntugakomeze ibintu ndamubwira ni ukuri sinavugira kuri uruhimbi hamwe na ubu ngiye gutaha kandi agenda mbabwiye ikinjyana nta soni ati ndihini ni uko bimeze yinyabije hanze abwira uwari wabaye gahunda ati nanifite indi gahunda intora ati niho simbukiye ubwo haje undi mushyitsi ntiyagaruka noneho mbajije umuyobozi wa gahunda se wa mushyitsi agiye ati hari indi gahunda yari afite intora atahise yihuta ni nuko ntacyo bitwaye ariko bamutumishe mu bitondere aba bantu bazerera hirya no hino babeshya batigeze buzura umwuka wera bamenye indimi bazivuga uko bashatse yewe reka mabwire abanyamasengesho badafite umwuka wera rero abatumishe batubuzi bazabarangiza kuko abatumishe b'abatubuzi ni abahanga cyane mbabwire amabanga yabo amwe n'amwe nyamenere hano umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye soma bibiliya
ibyakozwe n'intumwa igice cya 12 umurongo mwampaye wo muri Yesaya 60 uhereye ku murongo wa mbere naho ndawibuka ariko mureke dusome naha ngaha byakozwe n'intumwa mu gice cya 12 ndumva ashaka kuvuga amagambo atari menshi hanyuma umwanya munini tukaza kumara dusenga Yesu ashimwe cyane ndagira ngo mbwire abanyamasengesho ibintu bitatu by'ingenzi kandi bimeze nka principe iyo bavuze ngo izi ni principe ni ibintu baba bavuze ngo ibi niko bigomba gukorwa kugira ngo ugere ku musaruro umunyamasengesho wese agomba gusenga abanje gukora divorce n'icyaha utandukana nacyo burundu ukabishyira kure yawe Imana ikaboneka kumvira nahoze mbwira abantu hari ukuntu abantu babicaye baganira kumwe bari mu mirimo hariya dukora umunsi ku wundi babwira umunsi umwe twajyanye gusengera umuntu n'abantu yarafite abadayimoni noneho yitegereza umuntu umwe mu bo twari tujyanye gusengera mureba aramubwira ati kandi ndakujyamo ati ndakujyamo ahita turumbuka ariruka ataha atinye ko umudayimoni amujyamo hanyuma undi nawe ibyo mbabwira byarabaye undi nawe rero yacuruzaga za mituyu acuruza ku muhanda bukeye rimwe ava ku muhanda ageze mu rugo umudamu aramubwira ati ya gahunda yarananiye navuye kwa muganga nasanze naratwise ndaramubwira ati nahita nshyira ibi bintu hasi tukabanza tukabonana ntasoni abika ibintu mu rugo ajya ku murimo w'Imana mu masengesho gusengera umuntu ufite abazimu noneho rero umunyabazimu aramwitegereza aramubwira ati ubwo se nawe uje kunyirukana nawe nico kikuzanye kunyirukana ariko uriya mugore ndi aragwagukijijwe niyaheba hu aturiya mugore agukiza ate ko ari wakamejeje hanyuma icyakurikiyeho nawe yasohotse bucece duhita tumubura kwiyemeza gusenga bingana no kwiyemeza kureka ibyaha akaga gakomeye rero tugira abantu bakunda gusenga ariko batareka ibyaha iyo ni principe ya mbere principe ya kabiri ni ukwemera guhindurwa n'amasengesho mbere y'uko amasengesho yawe ahindura abandi biravuze ngo mbere y'uko ushaka ko amasengesho yawe ampindura banza wemere nawe aguhindure ubuhindutse rwose ibyo bintu uvuga muri wo murabyumva ni principe ibyo ngibyo utabyemeye utyo ukwiye kuva mu banyamasengesho ntutere waraza uri umunyamasengesho iya gatatu igiti cyose aho kibogamiye niho kigwa ntiwakwishyira mu by'ubuzima ngo wishyire no mu gisirikare cya kristo bivemo biragusaba kubigira ubuzima gusenga kubigira ubuzima mbese ni ugusenga uhozaho udakuraho ni ugusenga buri munsi kandi ugasenga ubigize ubuzima ugasenga ibyo bibiri bibanza wabirangije udafite uwo mugira icyo mupfa udafite umutima ukurega ikibi hanyuma ukiyemeza gusenga iya gatatu ni ukubaho ubuzima bunezezwa n'ibyishimo by'abantu mbese ishyari ryararandutse burundu mu mutima wawe korari ihora imwesheni yaririmba ukanezezwa n'uko bageze ku musaruro cyo kristo yabatumye mwari muzi ko hari umuntu ushobora kubabazwa n'uko mwaririmbye neza mwari muzi ko roboti ishobora kuririmba ahangaha umuntu akababara ngo mwaririmbye neza nabonye abahungu babyina neza ibintu by'ikinyarwanda babihuje neza n'iby'imana ndavuga ntumenya geni ntindi kigarariye nzajyamo kuko nkunda ibintu biri taradishono ngewe nkunda ibintu by'iwacu burya ibintu by'umuco wacu burya ni byiza babyina neza abantu bacu buriya hari ibintu abantu bajya babyina bintera n'ubwoba kuko tuvuga ko imana iba mu ijuru ariko mbona abantu benshi bakunda kubyina bareba hasi cyane aho ibintu byacu bibera byiza rero muzabigenzure umuco wacu iyo abantu babyina batera amaboko hejuru batyo bakayareberisha hejuru bakararamira iriya bakaririmba neza bagatega nk'inka burya niko byabaga bimeze burya niho nizo bireferagaho bagatega neza bakabyina ntimubyabibonye nama hanyuma se bariya baje barashya batya abo baturutse barashya ukuntu joseli uzambaririze neza umenyera aho byavuye biriya bintu rero icyo narishatse kuvuga uri umunyamasengesho hanyuma abo wasengeye bagasubizwa bikakubabaza uri umupagani rutiri ntukwiye gusenga biravuze ngo urasenga abusengera nibasubizwa wishime
icyanyuma yenda ibindi ndabigarukaho. Ugomba kuba ibyo bintu bikora wahawe impano yo gusenga, ugahererwa ubuntu nawe ugatangira ubundi. Impano y'Imana ntigurishwa, ukwiye kubusenga abantu bagafashwa bagasubizwa ukanezezwa n'ibyo. Hanyuma ntabwo ukwiye kuba umuntu ugurisha impano y'Imana. Hanyuma ibindi nihuse, tugomba kumenya yuko Yesu ari we mwami wenyine, ari na ukwiye guhabwa icyubahiro igihe cyose dusenze Imana igasubiza. Ntabwo nkwiye gusenga ngo hanyuma igihe cyo gushima baba ari ryo baza gushima. Bakwiye gushimira Kristo, niwe wakijije. Niba ari umurwayi hakaba yarakize, ni Yesu wamukijije, ntabwo ari jyewe. Niba ari uwari ukennye Imana ikamugobotorera umugisha, ni Yesu wabikoze, ntabwo ari jyewe. Sijye ukwiye icyubahiro, ukwiriye icyubahiro igihe tumaze gusenga ninde? Ni Kristo. Imana ibahe umugisha. Dusome Bibiliya rero, Byakozwe n'intumwa 12. Nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi, yicisha Yakobo Nkota mwene se wa Yohana. Abonye ko anejeje Abayuda ariyongeza, afata Petero. Icyo gihe ari mu minsi y'imitsima idasembuwe. Amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda, 4-4, agira ngo azamushyire abantu Pasika ishize. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. 6, Herode araye ari bumwice. Ari bugira ate? Ari bumusohora iryo joro. Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri abohesheje iminyururu ibiri. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagararaho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka. Ningoga iminyururu imiva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ko ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabakingukira ubwarwo. Barasohoka banyura mu nzira imwe, uwo mwanya marayika aramusigaho. Petero agaruye umutima aribwira ati noneho menye yuko ari iby'ukuri yuko Umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura amaboko ya Herode, ikankiza iby'ubwoko bw'Abayuda bwategerezaga byose. Aha, murebe hano rero banyamasengesho, indi principe mugomba kumenya ya ngombwa cyane ikomeye ni ukumenya gusoma ibyanditswe byera. Mwari muzi ko umuntu udasoma ibyanditswe byera atagira amagambo yo gusengamo. Uzi ko ubu hano hari umuntu waha umwanya ngo asenge, wabonaga aririmba cyane abyina hano akajya avuga ati mwana w'umwana Yesu turagushima data buja, nuhabwe icyubahiro mwami mwami mwami, akabura amagambo yo kuvuga isegonda ryajya kurangira n'isengesho rirangiye. Kubera iki? Ntiyasomye ibyanditswe. Ubundi uko dusenga dukwiye gusenga twibutsa Yesu icyo yavuze. Niko amasengesho meza amera, twifashisha ibyanditswe tukabona ibyo dusenga. Umuntu udasoma ibyanditswe rero ntiyaba n'umunyamasengesho, ko ntiyabona ibyo asenga umuntu tu. Twagiye i Nyabisindu, mwarimu kazi umenya twarajyanye mwayo masengesho ya Ukiyamuka. Tuhageze uwo bita yitwa nde, ni askofu wa Tanzania witwa Batenzi, aravuga ngo tugiye gusenga amasaha 3. Angahe? 3 tugiye gusenga, nta ndirimbo, nta muntu uri buvuga ijambo ry'Imana, no gusenga gusa. Bega ikizami mwa bakozi b'Imana. Ariko we yarasenze 3 arashira. Bavaho binikiza amasengesho. Twaricaye turahagarara, tukicara, tukarambya, bikanga, ukegama wapi, paka tatarangiye tukibwira Uwiteka. Ndavuga nuhereye none ndize, ngiye kwitoza nibura iminota 20, nabwo nzaba nagerageje. Sowe, ni 5 yari aferi, ibyo mbabwira niko kuri. Icyakora ikindi gikomeye kirushijeho, ni uko abanyamasengesho bakwiye gutunga umwuka wera. Kuko umwuka wera yaje, hari igihe umunyamasengesho
Imana ijye imutera karifuti ukumva ahinduye ibintu arimo arasenga no mu rurimi rushya hanyuma rero abanyamubiri baje mu masengesho shaho urya mwanyura bavuna iyo batangiye iby'ururimi rushya abanyamubiri bahita batangira kuvuga bati ibyo nibiki izo ndimi zidasobanuka ninde wabwiye kuzizana bakumva bakeneye yuko uvuga ibyo bumva bakavunika mbese twajyaga dusenga hakaba igihe abantu bajya kurangiza amasengesho amwe bitotomba biciraguraho kandi abantu ubona amavuta yiyongera uburyo hari bwose barimo bazamuka mu rurimi bavuga ururimi rushya kuva umwe aruturikirije hariya undi ruvugiye hariya undi hariya abandi b'abanyamubiri baraho hagati bagatakaho bajya bakabura abanyamasengesho bagomba kuba buzuye umwuka we kuko no gutitiriza no kwiyemeza utazanakina utazigira umunyamasengesho ugahura n'ingorane z'aba bahungu bakubiswe n'abazimu bene si keba ngo baraje n'abavuga ngo natwe turabatumishi abatumishi babaye benshi i Kigali mwarabonye bamutumishi b'i Kigali baba bakatakata mu byumba hose ngo ni abatumishi bibiliya ziri mu kwaha hari uwo duherutse gukubitana mwarimu nimuvuze izina yahita mumenya yantereye umwana w'umukobwa inda muri korari hakurya iriya Nyanza wari dirijante utagira ukwaza yaraje kwiga hari i Nyanza muri kaminuza ahita yimukiriye i Kigali yizira inaha akomeza kuba mutumishi ibintu by'ururimi abizi mu busa nubwo wamukangura ahita aruvuga ntuzanamumenyere abari uruzi ruvuga hafi noneho yahuye n'umuntu umwe aramubaza ati ariko ni we wakoze biriya bintu aramubwira ati imana yacu si nyamwaga nkamwe mwabaturage mwe none se ntibizi ko ndi umunyantege nke noneho hambere rero namaze icyumweru sura nibature ya Gasave mu kuyisoza bari bafite amasengesho yo kuraramo barantumira ngiye nsanga ari ku ruhimbi bama gatebe ngo twicarane hajyamo umuntu hagati n'uyu muntu uri mu kuremo ndashaka kwicarana n'uriya musore turegerana ndamubaza niko se ati kumera ubu rero uri umutumishi ati ubu bagutumiye ati bantumiye none se yagahunda tuziranye ya gahunda yurayivugaho iki atari ko pasta ati rahe ugakomeza ibintu ndamubwira ni ukuri sinavugira kuri uruhimbi hamwe na ubu ngiye gutaha kandi agenda mbabwiye ikinjyanye ahasoni ati nihini nuko bimeze yinyabije hanze abwira uwari wowe gahunda ati nanifite indi gahunda intora ati niho simbukiye ubwo haje undi mushyitsi niyagaruka noneho mbajije umuyobozi wa gahunda se wa mushyitsi agiye ati indi gahunda yari afite intora atahise yihuta ni nuko ntacyo bitwaye ariko bamutumishe mu bitondere aba bantu bazerera hirya no hino babeshya batigeze buzura umwuka wera bamenye indimi bazivuga uko bashatse yewe reka mabwire nagiye mu ishuri ryitwa Femini Gitarama ryigisha teoloji tugiye kwiga tugeze saa munani umuntu avuga ati muhaguruke mwese muvuge indimi nshya ati mwese muvuge ururimi nawajya imbere afata mikoro araruvuga numva n'abandi bararuvuze ndavuga ni Imana twakurikiye ko atari iri hano nguriya mwarimu twa umuntu yarabatijwe wari umuporoso araza tumushyira muri komite y'abashinzwe icyumba nawe yageze saa cyenda ati muhagarika isaha yo kuvuga ko Imana irageze ntitoka Imana yacu ntabwo ikorera kuri flash ntabwo ari kati radio buriya ugiye kuri kati radio ushaka urubuga rw'imikino ukarubura ujya kuri flash warubura ukajya kuyindukanya kugeza urubonye Imana yacu rero ivuga mu gihe cyayo kandi ihagurutse ngo ivuge kuko ari Imana ntabwo ihagurutswa n'abantu mu gihe cyanyu ihaguruka mu gihe cyayo abanyamasengesho badafite umwuka wera rero abatumishi batubuzi bazabarangiza kuko abatumishi b'abatubuzi n'abahanga cyane mbabwira amabanga yabo amwe n'amwe nyamenere hano icyambere yaje mu cyumba arabanza agatega amatwi cyane cyane aba mama muri mfura cyane Yesu iyo abantu batwanze wowe uradutoragura ibintu byayoberanye Mana ubuhari akakureba agahita amenya ko umugabo yatangiye kuguca inyuma akurikije amaganya ufite mu masengesho agahita avuga ati Mana irambwiye ngo ihagaze ku mutwaro we bari bamujyanye umugore ati
yaheyo kajya yabanza gutega amatwi yumva ibibazo ufite mu isengesho hanyuma ahita guhuza nabyo abarakurangije hanyuma rero iyo umaze kwitera hejuru ahita avuga ati ituro ry'umuhanuzi ririhe ubwo uhita uguza ari gukiraho ntabwo harenga urabanza ukaguza ukamuhereza ituro ry'umuhanuzi ugaruje uwo mutware agaruka byahe ko azagenda n'ejo bundi kutakimubonye yasabwaga kugusengera no kukugira inama no kugufasha kumenya uko umugaruza umugwaneza n'umutima mwiza ntabwo ari ibyo kwiganirira ijambo ry'imana amasengesho narimo mbabwira principles z'amasengesho amasengesho ntabwo ari ibintu byo kwadukira ngo wihindure umunyamasengesho dore mwaba kristo ntabwo mwese mwaba abanyamasengesho mwaba abakristo bigakunda umuntu wese yasenga yabashije bigakunda ariko kwigira umunyamasengesho ukiyandikisha mu gitabo cy'abanyamasengesho ibyo mbabwiye byombi utabyujuje uzavunika uzaba umutwaro ku bandi bizakuyobera witwa Janine ntiwigeze kuvuga ati ndi murebe intunze mufite ati wara barimo bashaka kuba inzobe nkanjye kandi murimo ati biragusaba kujya ujya gusenga abandi bagiye mu isoko w'Imana yamutegetse igihe abandi bakase bajya gucuruza kujya mu ishyamba kubasengera ibaze kayira abandi bagiye gupagasa igahita ikubwira ngo wehe utajya kubasengera kandi ntawe uri bukuzanire ku ituro bose bari butahe bakarya amafiriti n'inyama wukabura iragucura iyo wiyemeje kuba umunyamasengesho ikunyuza mu ruganda ikagutunganya kugeza igihe izagushyira habo utunganya umeze neza utazibeshya bantu b'abanyamavuta muzashakira umunyamavuta ugira amafaranga umutumisha ufite amafaranga ari Kigali mumunyereke wuzuye umwuka wera uvuga indimi nshya ufite byose usengera abantu abazimu bakagenda ufite amafaranga muzamundangire iyo wiyemeje uyu murimo uba wiyemeje umurimo ukomeye wo kwikorera umusaraba wa Yesu ukawushyira ku bitugu ukaba umuntu w'umunyamubabaro ubabajwe n'ibyo mu rusengero ukabisengera kugeza igihe Imana izasubiriza icyakora ntabwo bajya bapfa bifashe ku itama Imana ijya ibasusurutsa haleluya Imana ijya ibasusurutsa mfite ibihamya birenga kimwe nasenganye n'umugabo twamwitaga Daniyeli igeze gusenga 21 arayirangiza habe n'utuzi burya abantu baranoga hari abantu banoga 21 birenze umunsi wa 14 nibwo batangiye kujya bamuha agakombe k'amazi n'uyu munsi byamugizeho ingaruka nta maraso agira mu ntoki ariko buri munsi aba ari mu mavuta yo hejuru bavuga ati hofire tose ko araririmbanye muri korari ntariti we yabaga ari mu cyo kirere cy'umwuka gusa kora iyo mvuze Yesu bihita bitungana wahita yumva ikirere cye gifungutse kuri mbese Imana yamugiriye neza yari umukene acuruza ikabutura zitwa gasubireho baragendaga bakagura ibintu bita ibyahi mu isoko imyenda ya nyuma bakajya mu rugo bakayinyonga ku kamashini bakayikoramo udukabutura kwa nta kigenda hari abantu baturuka iyo hirya zashiri muri Nyaruguru ya kure hirya baza kutugura ikabutura barangura nk'amafaranga 50 yajyanaga umuzigo ungana gutya 5 nk'amafaranga 300 akagura kawunga ubwo nuko yari ari urumva atari ariho nabi twasenga ibyo mbabwira niko kuri nicaga gahunda y'amasengesho nicaga gahunda ya korari yari inyangamugayo nta muntu n'umwe yari bwambure n'igiceri cy'ijana muri ibyo bibazo yari afite cyo muze muracyumva cyo kwita kuzura umwuka wera n'icyo ngicyo hanyuma Imana ikajya ivuga iti nzakugirira neza nzaguha umugisha abantu bakavuga bati ariko abahanuzi nabo bariyemera ko ubuse izawunyuza nagiye kumusura ni perezida we wa korari ngezi we bantekera igikoma cy'ibigori kitagira isukari saa sita ngo banyakire ari umuntu ukaze kuko nigeyo iwe genyine icyo gihe mwiyo myaka nigeye genyine wari uzi gutwara imodoka aho ngaho nanayitwara mu kigo gikomeye cyitwa elektorogaze numva ntari nkomeye nigeyo wari ushoboraga kubona 5 twitanze nka korari urumva nyine nari nkaze bankubita igikoma cy'akawunga kidafite agasukari sasa yewe ariko nari mfite umushumba wantoje neza yari yarambwiye ngo bene icyo kinywana ibyishimo ukajya wabwira uti niki nkunda kirazira umuntu wakumvisha isengesho yasenze akimereza ryari isengesho rivuga ngo ndagushimiye mwami Yesu kumpa icyo nakiriza umushyitsi
nuragizuza nenesi wa muturage wahita useba bibica ugomba kukimana ibyishimo kugihawe n'umukozi w'Imana eh hanyuma icyo ndirikira ngo mbabwire rero muri iyi minsi y'ingi tuvuga mbabwire amakuru ye byarabanje akana ka kagahungu kagira ubwenge bakohereza kwiga muri kaminuza iri Nyagatare mu kandi gato ya RDF ishaka abana b'abahungu bajya kwiga ibintu byo kuyobora za radar baragenda gahungu babaraga selection yega kubisa ikizamini karacyandagaje kabakaragiye ubu rero kuri za radar ziyobora indege aho hafi niwa ko gahungu kabakicaye kwa papa hari za furate zingana n'iki kintu abana bose barize barimo barangiza za kaminuza umusaza ari mu mafuta yo hejuru ubarasenga nta bibazo nta byo yabuze ibintu byose imana yarabitunganije yigeza akora ivuga butumwa meza atandatu imana yaramubujijira mubwira ngo nuzemere tike yahantu namwe uje ugende uvuge utahe namaguru abanyamasengesho nuko bakunda gukorana n'Imana nihuse twisomere ijambo ry'Imana banyamasengesho niwiyemeze uyu murimo uziyemeze kwiyegurira Imana burundu kandi wiyemeze uvuze ngo giye gutindana n'Imana izagirire neza abasengera kwiherereza izamenya ko nayikoreye nange zangororera ibyiza ariko nushaka gutunga amafaranga unasenga bizagutera gutuburira abantu cyo kibazo ugiye kwihuse rero amasengesho icyo nashatse kubabwira muri iyi nkuru amasengesho avuguruza imigambi kandi amasengesho agira imbaraga n'ububasha bwo guhagarika ibigambi yose ya satani kabone niyo yabaratangiye araho igeze amasengesho arayivuguruza ubu nimbi vuga abanyamasengesho barabyumva kabiri ko mufite abantu mwagiye musengera bazimu babarimo bakabavamo kiriya giye mwari muvuguruje imigambi ya satani mufite abo mwasengeye abazimu babategeye ngo kunda ngo batabyara imana ibahura urubyaro burye mwavuguruje imigambi ya satani amasengesho afite imbaraga n'ububasha bwo gukomanga mu ijuru aho imana iri igakora no mu gihe itagombaga gukora bitewe n'uko abanyamasengesho bahagurutse iki gihe rero cya Herode nicyo ngira ngo mbabwiremo nishaka zose se mukunda ijambo ry'Imana dushyireho rineshen iririmbe dutahe turekeraho nimo nk'iminota mike yambabwire Herode yafashe intumwa zose arazica arabica uko abishe uko yicizo ntumwa ngo abayuda bakamuha amashyi uko bamuha amashyi ngo akaryoherwa ngo biza kurangira hafi yo kubamaraho ko biravuga ngo abonye ko abayuda bamuha amashyi menshi ngo yiyongeza na Petero ngo agira ate mushobora kwemera uyu munsi tugasenga tubwira Imana ngo Satani ntaziyongeze indi shuro muri mu byacu mushobora kubwira Imana ngo urabyemera ko bishoboka ibi bintu mbabwira kubirema ubiremera mu mutima ukabyizera ukabishikamisha mu mutima Imana ikabikora mu buryo bw'ibikorwa bikareka kuba amagambo Imana ikabirema mu bikorwa none se ubundi amasengesho ni iki sindi pasteur se singuri undi mu pastor ntimwabonye uwo muhango ukukorwa hari amavuta mwabonye badusiga nta tuvuta nta mazi yo kwihumura no gusenga bakavuga ngo uhereye nona pastor ukabubaye nagira ngo mbabwire ko amasengesho arema ibintu muranyumva burya amasengesho arema ibintu akaga gakomeye abanyamasengesho benshi dufite turasenga tukanarema ariko nitwizere kandi utizeye nibiremeka izo ni ngorane zindi z'abanyamasengesho mwese mwicaye ahangaha mbibwirira iki rero Herode amaze kwiyogeza Petero ngo abitorero barabirebye baravuga bati ibindi bishoboka ngo bafata icyemezo bahita bajya gusenga ndimo ndabyumva yenda bamwarimu kazi bari yabateyeho aho muherukira nabitwaga ba mama prince twasenganaga nabitwaga bande nyibutsa babandi mwakomeraga ibararikagwa kugira ngo mumve ukuntu bari abanyamasengesho batagira ubute
twarateranaga ku cyumweru kwasoza amateraniro dutashye bagahita bajya mu cyumba muranyumvira ewa ugasanga bakamejeje ugasanga barasenga nk'abatabariza igihugu cyatewe n'amapfa kandi ntayabaye mbese babaga bafite umurava watega amatwi amasengesho wakumva umuriri w'ayo masengesho ukavuga uti po abantu bose bajye baryama bisinzire hari abantu baba barariye amajoro ngo bajya mu cyumba barasizora babwira imana bataka agasuzuguro turakanze dore arabarangije n'uyu aramwiyongeje udusigiye ndo dusigaye kuki uko bari mu cyumba amasengesho arazamuka agera mu matwi y'imana yesu ashima abakare nababwiye ngo yesu abikontorora bucece hari icyumba muri iyi minsi nabonye mu nsengero zacu abantu basigaye bakutwumba tw'ahantu hejuru ugasanga umutekinisiye ari nk'iriya abikurikiranira hariya azamura kamanura kayongera kagira atya mbese ugasanga ari muri ofisi ze abikurikirana ariko ari nk'ahariya hejuru na yesu rero burya ndi ko abikontorora muri iyo muri uwo musenga hari igihe dusenga tukibwira ko yesu ari kure y'aho dusengera kubera iki ko yatinze kuza cyangwa ataziye mu gihe cyacu nta nubwo aba yatinze ahubwo yesu aza mu gihe cye kandi twe tuba tugira ngo aze abangutse kandi yesu ntakunda kuza vuba ariko ngewe namenye n'impamvu zabyo nzibabwire icya mbere ku ikubitiro ikibazo cy'ikibi uwo dutabaza bwa mbere ni anko mu telefone rekanaka mubwire ibyabaye bakamutelefona bamuhamagara ati icecekere muri iyi minsi ntugire icyumbaza nanjye narakubiswe nakoze ahantu isoko rya miliyoni 300 baranyambuye ubu banki imereye nabi ngahore yagendaga muri vewiti none abuze miliyoni 2 zo kuntabara bagiye kuntereza ati ahangane yewe utereka mpamagare n'undi data wacu wagiye ikampara none namenye ko byemeye haro sawa menye ibyabaye burya yesu aba akibikontorora avuga ati uyu munsi mbikoze icyubahiro nticyaba icyanjye cyahita kibi cyabariye mujye mwitonda ati haro wamenye ibyabaye se wapi natwe udufaranga nyuma none byaranze bagiye kuntereza yo pole sana natwe inaha ngaha imvura yarateye haje umwuzure amandazi yanjye imvura yarayajyanye ubwo nibyo umuntu aherutse kubwira umuntu numva amubwira ngo haje umwuzure ngo watwaye amandazi ubwo uwa mbere banki bimeze nabi uwa kabiri amandazi imvura yarayatwaye undi ugatelefone uti hari n'undi wagiye zambia reka nawe mubaze mushakire nimero ya peti furere uri zambia haro wamenye ibyabaye icecekere shahu vuba aha ngaha nanjye narimo ncuruza mbona baransakije ubaye narifite yose barajyanye natangiriye kuri zeru iki gihe yesu ntabwo aragera igihe cye cyo kuza kubera ko umutima wawe ntabwo ureguka neza ngo umenye ibya yesu uracyashakishiriza kuri bene wanyu kuki kuki yesu ari muri pozisiyo avuga ati namara kumenya agaciro kanjye bariya bose barangije gucika intege babuze ariyo nzaseruka ariko icyubahiro kizazamuka kibe icyanjye na data nta wundi uwo ari we wese ugikwiriye yesu rero ntatinda ahubwo ashaka ko igihe azakorera icyubahiro kizaba icye n'ikibi cy'abantu sinzi ko icyo mvuze mu cyumba ujye kukuza uhamagara abantu ujye uretse gutegereza yesu nibamara kuguhakanira burundu ugaruye amaso kuri yesu azaza ngo baboroge batakarere imana ibikontorore mu ijuru riravuge tuyu we nta mutwara aka gasuzuguro ka herode singasha kuko na nyuma y'aha herode nta wundi yishe icyabaye ni iki rero yaramufunze aravuga ati pasika nirangira nzakora akazi nzamujyana ariko noneho nzabona amashyi baho amashyi nzayabona amashyi akabese atangira kuyabarira namwe murabyumva burya abasirimu benshi nabajije umuntu nari ko iyi mikoro iba mike n'aka gatuti ko mbona tubirwanira cyane barambwira bati cecekere ntuza amashyi y'abakirisa bati ubworo bw'amashyi bati bwica kuruta ubworo bw'amata bati aka gatuti niyo mpamvu ubona ubu rero nafashe icyemezo nanjye cyo kukaguma hafi da ubwo bworo butazanyiyicira ariko icyo nari ngiye kubabwira atangira kubara icyubahiro azabivanamo n'uburyo bazamuha amashyi muri sitade amaze kumwica aravuga ati uwo munsi noneho nzaba umutaramu kabisa imana ikamureba ikamujimera ikavuga iti ntabwo uzabigeraho ngo mu gicuku rero bwacyo agaza kumutwara ngo ajye kumwica
ntabwo nzi uko byagenze niba yari yatumiye abantu baza kumuha amashyi ariko bari buze ariko ngo marayika yamanukiye mu buroko imbere Yesu ashimwe marayika ngo yamanukiye mwaho imbere icya mbere yakoze ngo yakomanze Petero aramukangura ngo yaraboheshejwe iminyururu ingahe ibiri aba iminyururu yumvise marayika y'ubwayo iradohoka iramanuka iva ku maboko bibiliya ntiyerekana ko hari uwayikozeho ngo ifunguke yerekana ko ubwayo yahise iva ku maboko irako aramubwira ati kweta inkweto tugenda arazambara shyiramo ikote wivubike aramubwira ati nkurikira aramukurikira ariko ngo Petero amukurikiye we ngo yagiraga ngo arimo ararota ziko hari ibintu Imana yakoze mu buzima bwacu tugaha twese nibyo byabaye cyangwa turarota ziko ibyo bintu bijya biba wabona hano hari umuntu watuye mu nzu ye hanyuma y'imyaka 40 n'abi Kigali kajya irya mama akavuga atari kubu nta muntu uzanyishyuza ku tariki 30 oya ubu nta uzaza kunyishyuza iyi akabyibaza kibaza ati nange ndarindiriye ndebe niyatagira uza nibwo nzemera ko ndi mu nzu yanjye hari umudamu duherutse kuvugana yabyaye agize imyaka 45 umwana we wa mbere arambwira ati hari igihe muheka agiye gusenga hajya musimbiza nkoraho ngo numve ko narota ati njye nibaza ko nshobora kuba ndota kubera yuko ntabwo abantu bose baramuhebyaga bakamubwira ko abiyo myaka batabya we ntiyabazwe yabyaye neza Yesu ashimwe cyane hari ibintu Yesu akora mu buzima umuntu akibaza atari koko byarabaye cyangwa ndabitekereza n'ibitabaye ariko byarabaye kandi cyatumye byabaye nuko haje mu kuboko kwa Yesu Yesu ashimwe cyane icyabyemeje bigakunda nuko kuboko kwa Yesu kwajemo ariko kutaraza kubwa abantu ntibyashoboka Erega ngo ahita aboneza iyo mu murwa ku cyumba cy'amasengesho aho basengeraga ngo akiri mu nzira ajyayo ngo yarakomanze aho basengeraga mu cyumba cyo kwa ba Maritiyo hirya ngo akomanze uwaje kumureba bwa mbere ngo yumvise ijwi aravuga ati yo ati buriya Petero baramwishuwe n'umuzimu udute mbese hari ibintu biba umuntu wese agatinda kumva ibibaye ibyo ari byo nta muntu n'umwe wagiraga imbaraga ziruta iza Herode wafata icyemezo cyo gufungura Petero hano muri make hari igihe nigeze kujya nigisha abantu babwira ngo mujye mwitonda ufunga si ufungura ubu noneho nzajya mbivugana n'abizi icyo mvuga ni kimwe burya ripu nigenzura idosiye nifata icyemezo bakagushyiramo ariko ukurekura bwa mbere ubifitiye ububasha ni pariki biravuze ngo kugushyiramo biroroshye ariko niyagukuramo yakugejejemo niyabibasha biba bitegereje ko muri pariki ari bavuga ngo uwo muntu nasubireyo cyangwa nakomeze gahunda agende icyo nshate kuvuga ni iki uko Herode yari ari n'imbaraga yari afite ububasha butuma nta muntu n'umwe wamuvuguruza mbafitiye amakuru meza abanyamasengesho yuko iyo muteye ivi cyane mukarira mukaboroga mugahamagara Imana mwisize isusa Imana ikivuguruza imigambi ya bene abo ngabo abanyabubasha bose bari munsi y'ibiganza by'Imana bikomeye Imana irabavuguruza hari ibihamya birenga kimwe ku Imana igira imbaraga zishyigikira abanyamasengesho iyo basenze ikavuguruza imigambi y'abadayimoni mu gitondo rero Herode arazinduka ajya guhamagara abantu ati mukanya duhurire muri sitade aho yari asanzwe yicira abantu ndabazanira Petero niwe ndi bwiye ngo yikoze kuri gereza rero asanga kuri gereza amagambo yahinduye isura ibintu byahinduye isura asanga aragiye gufata nta ukira aho ngaho asanga Petero ntahari imbaraga zamuvanyaho nta n'umwe mu bari aho wazisobanura kuko Imana ubwayo yohereje marayika ndagira ngo tuvuge twese mw'amasengesho y'umugoroba tubwire Satani ngo ntakiyongeze mu bana bawe ntakiyongeze mu kazi kawe ntakiyongeze mu itorero ryacu ntakiyongeze indi shuro turabyanze mu izina cyo ni kimwe gishoboka cya kabiri iyo ugeze hari rwego ugeramo rw'amasengesho 9 kugeraho cyose Imana ikaguha amakuru mbere nimushaka kumenya amakuru muzasoma iki gitabo cyo mu bami cya kabiri
muzahita muhabona inkuru z'Abasiriya umunsi umwe ngo bari bafite gahunda yo gutera Abisirayeli ngo baremere inama iwabo mu murwa hagati barayinoza bamaze kuyemeza baravuga bati tuzamanuka ejo saa tatu tuzasanga bose bamwe bagiye guhinga abandi bari ku isoko Inyarugenge abandi bagiye mu rya Kimironko abandi bari muri ofisi hirya no hino duhite tubafata burundu tubafate mateka ngo inama bayirangije marayika w'umwami Imana amanukira kwa Elisa aramubwira ati nyamara ejo igitero kiramanuka kizaturuka mu muhora wa ruguru none ubwira umwami mushyira ingabo mu nzira abo bantu ntibazaze ngo babafate umva amasengesho ngo yabibwiye umwami ntiyazuyaza hari abahanuzi twemera natwe ko bavugana n'Imana nubwo hari n'abadutenguha ariko Imana ntiyacecetse iracyakorera mu itorero ryayo abasenga baracyayumva iracyabavugisha ngo bamanuke bateye basanga ingabo ziri mu ngamba ngo basubira yikubaga ngo bagereyo umwami aravuga ati ninde muri mwebwe wamenye amabanga y'inama yacu noneho Yesaya yandika yaravuze ngo icyakora izo nama zizaterana aravuga ngo ariko sinzaba nziteranije ngo ikimenyetso cy'uko ntazaba nziteranije ngo nuko nzarogoye imigambi yazo hanyuma Imana uwo munsi ibirogoye imigambi y'inama z'Abasiriya ngo inama yabo yarateranye rero abaza ngo none se ninde muri mwebwe wamenye amabanga y'icyo tugiye gukora ngo bakore ubufindo iyo birivuze ubufindo ntimuzashakira ahandi babaga bahamagaye abapfumu n'abakonikoni n'abandi bose kuza gushakisha impamvu yateye ikibazo ako murakumvise murakamenye nta kindi babaga bagiye gukora hanyuma ngo havamo umuntu avuga ati mwivunika bari abagabo bamwe muhanuzi w'Imana iyo turangije kurema inama Imana imumenyesha amakuru abanyamasengesho bakwiye kugira igitabo kirimo amakuru y'Imana n'itorero iri toro rya Reoboti umushumba akajyaza akababaza ati mumbwire amakuru yacu n'Imana yo mwiyi minsi nayahe bakamubwira bati Imana yavuze yuko mu gitero niho rimwe ejo rizazamo abantu bazakizwa ayo makuru akaba yafite abanyamasengesho ntabwo bakwiye kuba abantu babayeho nka ministeri itagize ikimaze mukwiye kugira igitabo mushyira mu makuru y'Imana n'itorero ku buryo umushumba hazazira muzamubwira muti dore icyo Imana yavuze ni iki hanyuma tukabanaho ngaho amasezerano y'Imana tuyumvikanaho tuyaziranyeho n'icyo Imana iteganya gukora kandi aba barakenewe cyane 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 ngo umwami ahita avuga ati uwo muturage umeze atyo mugende mumuzanire ngo yohereje igitero cy'abajepe bakomeye baruta abandi b'abanyembaraga cyane ngo baragenda no mu marembo y'i Samariya umuntu wababonye bwa mbere ngo yitwa Gehazi mu banyamasengesho w'umugabo witwa Gehazi w'umunyabwoba cyane ikintu cyose iyo kije ahita yiruka hambere aha twabyabahari ahantu twahuriye n'abantu ngo dusengere umuntu noneho mbwira abantu muze dusenge nkabona umuntu wese ahagaze nka umuntu ari hariya ntabwo ni mwegere dusenge nkabona umuntu wese aratete ibirenge kubera iki ntabwo biyizeye bafite ubwoba umunyamasengesho akwiye kuba umuntu watinyutse washize ubwoba ujya mu rugamba na Satani wiyemeje kurwana kandi ibyo nababwiye niko kuri utaziyongeza hirya yabyo ko Satani yagufatira amaka kumena umutwe mwatuma nsubire piri iyo nabaye abagabo bazamutse gacu bahamara iminsi itatu gacu murayizi ariko Reoboti irayizi twigeze kuyiteranira munsi yayo basuye murabyibutse nayoboraga paruwasi yitwa Nyamagana icyo gihe munsurayo hanyuma rero bamaze yo gatatu bagarutse baravuga bati turasengera umusazi witwa Naniye batuba amavuta dufite nayo gusengera umusazi agahita akira twari mu masengesho y'iminsi ibiri yakora ari twibereye mu cyumba babatumyeho umusazi rega ubwo batwiyomoyeho bajya gusengera umusazi uzi icyababayeho bageze mu cyumba wari ubayoboye yatangiye kuvuga ati mwami Yesu umuntu uhita umererwa mwami Yesu abandi umwaca yiruka undi yiruka asigaza umusaza aho n'uwari umuyobozi kandi yari umuyobozi mu itorero nta nubwo yari umuririmbyi yari umuntu umaze kuba mwari baraduhamagara batarapfuye ari muze murebe dusanga umusaza atangiye kumukubita ariko azize iki nta munyamasengesho w'umwiyemezi wiyitirira ibigiye kuba Imana niyikwiye gushyirwa
ngo bahagere rero gihaza bakubita amazi ati turashize abanyamasengesho abanyabwoba muduteje ibibazo mu masengesho muduteje ibibazo dore nasengeye mu butayu mwa kabiri cyangwa gatatu si kenshi ariko n'ubu numva ashaka gusubirayo nkurikije uko ndeba ibintu ndabona nkwiye kujyayo niba hari ubuzi bwiza ndangire hanyuma rero mu butayu nijoro igishyitsi kirahagije ngo umuntu yiruka avuga ati baradufashe igishyitsi uriya n'umuntu we n'umunyabwoba mwajyanye gusenga muri make abanyabwoba ntimuzajyane mu butayu gusenga kuko baguteza akaga abona igishyitsi ati baratujyanye ati baratwishe ntibajye hasi witwa Gehazi ngo abone avuga ati turapfuye Elisa we Elisa ati toka ubonye bangana iki ati ni benshi ngo abwira Imana ati ndagusabye Imana uhumura amaso Gehazi amenye ingabo zitugose uko zingana ngo yabagirwa yarabwiye ati tujye kubasanganira ati barakwica tuya tugende ngo abwira Imana ati bahuma amaso gake ngo yabagiye imbere arabaza ati murashaka bati Elisa ati nimunkurikire mubashyire ngo arabajyana bageze i Samariya mu murwa abwira umwami ati bavuye i Siriya barashaka Elisa mwamati turabica Elisa toya abanyamasengesho sabicanye ni abanyembabazi ni abanyabuntu banesherezwa n'uwiteka amaboko aturwanirira n'ay'imana ntabwo twe dutera inkota mu buryo bw'abantu twe turasenga imana yacu igakora ntacyo baba ngo babatekere umutsima n'inyama barabazima ngo barangije kurya Elisa arasenga ati mana bahumura amaso ngo bibonye bibona bari Samariya mu murwa hagati barababwira ati aho muri mwahabonye bati twahabonye mubivuzeho iki dukize irya none ntitwazongera gutera Isirayeli aravuga ati mugende mubwire umwami wanyu ibyo mwabonye ngo baragenda babwira umwami bati niwongera kugaba igitero muri Isirayeli uzakirwanemo wenyine twebwe amaboko y'Imana yabo twayabonye abanyamasengesho bakwiye ko baduserive ihumure ry'Imana batumenyesha imigambi y'Imana kandi batuzanira imbaraga tuneshesha ababisha ba rero ndimo soza ndagira ngo mabwire ngo uyu Herode wabigenje atya nyuma y'uyu munsi nta wundi muntu yishe ahubwo dorwa yapfuye soza ngo amaze kubura Petero ngo abantu baramubwiye bati nubwo bwose utamwishe uri umwami warwisha abantu benshi b'Imana urusha Imana imbaraga uyirusha amaboko kandi dukwiye gutera intebe tukagushyira ku intebe yo hejuru maze tukikubita imbere yawe tukakuramyura umutwaro ukomeye ngo Herode aravuga ati wewe ndakora intebe barayitera yicaraho ngo bagiye kubona ubona inyo zimwe ziciye aha izindi nyo zinyura aha izindi zicaha ntiyayihagurutseho n'urwo yapfuye yahise agwinyaho ngaho ntabwo babonye uwo bashyingura kuko inyo yo zitembera umuntu aba yarashize Herode n'urwo yapfuye yakubiswe urushyi n'Uwiteka kuko yasuzuguye Imana ariko aziza abanyamasengesho nimwe muzarokorera itorero ariko n'ibibazo rifite mubifitemo uruhare murarangaye dufite n'abasigaye basenga amasengesho apfuramye bajyana amabuye ku misozi kuri kanyarira guhirika abantu no guhirika ibintu binabiriya oya abanyamasengesho bakwiye kuba abanyembabazi abanyamasengesho bakwiye gutakambira Uwiteka bamwereka iby'itorero nta yandi marangamutima nyiraryo waripfiri yaribereye maso akorana n'abanyamasengesho ndashoje abanyamasengesho nimukomere mwateguye neza igiterane ariko nanjye ndabibukije byose mubikorere kugira ngo izina rya Kristo rirusheho gushyirwa hejuru ndagira ngo dusenge nk'abanyamasengesho tubwire Imana ngo Satani ntakiyongeze n'ingaruka nzababaza niba nyuma y'uyu munsi hari abandi bongeye kugwa muzaba mwongeye kugira intege muzamura amasengesho ku buryo nta muntu n'umwe wa hano uzasubira mu ntege nke muzamura amasengesho ku buryo urusengero Imana nivuga ngo itanze icyangombwa cyo kurwubaka mu byumweru bikurikiyeho muzaba mwarukubise mwarugejeje hariya Imana ihagararanye namwe musengera itorero rigize ibibazo nta muntu n'umwe ubyungukiramo tubihomberamo twese turi bene ryo mwabyanga mwabyemera muzaze mbereke igitabo cy'umuntu wanditse avuga uburyo barishyinguye ngo bagiye kurishyingura ngo baracukura bazana miruwari barambikamo hariya baravuga bati ngaho tujye gusezera ngo buri wese agaca imbere y'iriya miruwari arebamo hariya batunagamo agata kuri sezerewe akanagamo undi arazanagamo baramaza none se ko mwabyitegereje mwabonye uwo dushyingura rindi buri wese yibonamo isura ye iri torero ni twebwe itorero si izina itorero si isengero itorero ni twe rikwiye kuba rihagazweho na Kristo abera baryo bakwiye guhora bari maso babwira Imana ibyaryo ngo izirirengere kandi izo nizo nshingano z'abanyamasengesho
Imana y'amahoro izabashoboze gusenga mu izina rya Yesu. Mureke dusenge. Kandi ubwo ndagira ngo dusengere ibyifuzo. Abanyamasengesho murahari. Abanyamasengesho bahagarare mu myanya yabo barebe. Yego rwose nababonye rwose. Muri beza cyane. Hanyuma abantu bose bafite ibyifuzo nabo. Mwebwe nimuzamuke muzahanga abanyamasengesho. Ahanga. Abantu bose bafite ibyifuzo babanguke nabo baze. Ahanga hatubazenguruke tuvugira Imana ngo turi ibyifuzo tukuzani. Yego. Yibugiye kubaha akazi. Akazi kanyu karatangiye. Umuntu uri butaye hano adasubijwe arababuza ibintu bibiri. Cyambere arabatizeye ariko ni cyakabiri. Azagaruke nejo bundi umurimo wanyu uhoraho. Mukomeze mumusengere. Imana yacu nikoreshwa n'abantu mu gihe dushaka. Turayisaba tukayibwira igakora mu gihe cyane. Muranyumvise? Utazanava utera mu rugo rw'umunyamasengesho ngo sinashubijwe ngo burya warambeshaga. Yarasenze tegereza Imana. Icyo asabwa ni ugusenga yera imbuto ahuza ubuzima bwe n'amasengesho asenga. Abantu bafite ibyifuzo sibo barahari muri iteraniro. Muhaguruke kubera ko muri benshi ndabona mutazaha n'abanyamasengesho umwe ni muzanga. Atiyo keyboard ivuge neza. Abanyamasengesho bo nibaza hanga. Atiyo keyboard ivuge neza. Ndashaka umuririmbyi uzamurira indirimbo turi busengere mutubwira Satani ngo ntakiyongeze. Imyaka aba bakobwa bafite irahagije, bakwiye gushyingirwa. Iki cyangiro ndakirukanye mu izina. Aba bagome bagiye bica ubukwe turabahagaritse mu izina. Aba bantu bamaze igihe mu bushomeri, imyaka bamaze igihe kirahagije, turavuze ngo Satani ntaziyongeze. Bakwiye kubona akazi mu izina. Kwiyamashe Yesu ifuzo. Ushobora kuba umaze iminsi warategereje amasezerano, urayaburura cogorora nani gusubira inyuma mu mutima. Takariza Imana icyizere mbere yo kugusengera ngo usubire muri gahunda nziza zo gutegereza Imana. Turagusaba kubanza kwihana. Kirazira gusengana ibyaha ugategereza ibisubizo. Nabakubwiye ko Imana izakugirira neza utihannye kandi ufite ibyaha barakubeshye. Makuru meza ngufitiye nuko Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi kandi yamaze kukubabarira uhinduka umunyamasezerano n'umunyabugingo. Korari Holy Nation baririmbye ngo twawurebyeho tuvirwa n'umucyo
guhera ubwo turemerwa. Ndagira ngo uhendahendere Imana ikwemere, numara kwemerwa tubwire Imana ko dukeneye umugisha. Urahari ngo ubanze ugere urutya tukwingingire icyo gisengesho tuba ryo tubanza kugira ngo tubone kuvuga iby'ibyifuzo by'abantu baguye mu mutima babivamo, kandi ukwihagararaho nuko uteye nuko umeze. Bamwe babugurishijwe n'amasezerano atarasohoye vuba, bandi bagushijwe n'amakuba yabahuye n'ayakomeye, ariko Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi kugira ngo tugusengere. Gira urutya tugufashe gusenga nibure muri riteraniro. Yesu akumpera umugisha. Nta yindi nzira tuzabona, nta yiriho habe n'umwe keretse inzira ijya mu ijuru. Niyo musaraba sezewe, sezeye ku nzira z'isi zose, sizazinyura here y'ubu. Bataramamaga ati ngwino, zakugeza aho wateguriwe. Zira tuzabona, nta yiriho habe n'imwe. Muri iri teraniro ndacyumva ijwi rimbwira ko twasengera abantu baguye bagushijwe no gutegereza bagaheba, kandi bari bizeye. Nibagire gutya tubasengere. Iki giteraniro ni icy'abanyamasengesho. Mu kanya turaza gusenga ngo Imana ikoreshe impano zayo. Bakuza na burya, sinzi n'uwagushutse kuza mu banyamasengesho utabanje gutekereza neza icyo uje gukora. Nyaruka banguka tugusengere, teba tabari huti. Waracogoye wategereje amasezerano urayabura, utangira kwibwira mutima wawe ku Imana idashoboye, utangira kwitonganya no kwitotomba. Tebuka tebuka ngwino, ngwino, ngwino Yesu akugirire neza. Aha. Reka twisengere. Mana igira ibambe n'imbabazi nyinshi. Singa uyu mwene data w'umunyantege ntubyemera, apfukamishijwe no kukubwira ngo mubabarire ko yatekereje ibidakwiriye akagoma, mutima w'uvangamo ibintu byose Satani yinjiramo awuturamo. Mu izina rya Yesu Kristo turamusengeye, maraso ya Yesu amukureho urubanza rw'ibyaha, kugira ngo uyu munsi umubere umunsi wo gusubizwa, uyu munsi umubere umunsi w'ubutabazi, uyu munsi umubere umunsi wo kumvirwa n'Imana, umuhe icyo umutima we wifuza. Icya mbere akira ibyaha, icya kabiri Imana imusubirisha umwete n'imbaraga. Ko wabivuze ukuri, ukavuga ngo uri Imana ivubye isabwa ikabisohoresha umwete n'imbaraga, ngo ibyo bizatuma abantu bazahuri na waje kugana agutakambira kwinginga wite kugusenga kumusubize. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Genda Uwiteka guhuka umwambaje mu izina rya Yesu. Roseline naze hano mubwire indirimbo tugiye kuririmba hanyuma dusenge. Iravuga ngo imirimo itangaza wakoze ni myinshi, ngo nibyo utekereza kutugirira ntibibarika. Hanyuma turirimbisha iyo ndirimbo muhaguruke wa Rinesheni. Se ntimuri bwishime nimubona Imana isubije abantu mwaje kuririmba, kandi gano muri n'ibyifuzo birahari. Abasore bose ndashaka kuzabashyingira vuba ahangaha, n'aba bakobwa. Babasore n'abakobwa bagomba gushyingirwa n'abashyingiwe mukwiriye umugisha. Nta mushomeri ushaka muri Holy Nation. Ndashaka kuzabona mwese mwarabaye abantu b'abakire bakorera Imana bakize, bafite n'amafaranga, bafite n'umwuka wera. Birashoboka. Turirimbe mama. Imirimo itangaje wakoze ni myinshi, ibyo utekereza kutugirira ibibarika. Ndashaka kubivuga byaruta cyane ibyo njye ubwanjye nshoboye kubara. Wambereye inyangamugayo Mana, wambereye
kuza gusiga wambereye imfura gerageje biranga wabwiye abanyamuryango ntacyo bagufashije maze igihe kinini usenga ukabona ntakisunika Yesu ni inyangamugayo turabahamya b'uko ari inyangamugayo turabahamya b'uko arera agakuza turabahamya b'uko atanga agaciro turabahamya b'uko ashyingira turabahamya b'uko atanga akazi turabahamya zamura kwizera imbere y'Imana yego komeza ukaririmbe bazamure kwizera ibuka neza aho wagendanye na Kristo ibuka ishuro Yesu yakugiriye neza ibuka amaboko akomeye yagutabaye y'umwami Yesu uyu munsi mugarurira icyizere uyu munsi mugarurira ibyiringiro uyu munsi ndagira gusenge Zamuri Sengeso. Mubyukora imirimo yawe iragaragara mwami haleluya iwe wenyine ugira ikirema kandi ukajya ukomeza uri inyangamugayo mwami icyo wagambiriye no kugikora uzagikora amaboko yawe ntarananirwa amaboko yawe ntarashobora gukora uri icyarana n'uyu munsi ni kurima haleluya Isina byawe ni byo wawe
gushyirwa hejuru umwami w'abantu dusenge dusenge ukwiriye icyubahiro ukwiriye amashimwe haleluya indimi zose zizaturekwa Yesu Kristo ari umwami w'abami harakwiriye gushimwa harakwiye guhimbazwa hakwiye gushyirwa hejuru iteka Imana ihabwe icyubahiro haleluya twifatikanije n'ibizima n'abakuru n'abamarayika gushima Imana igira ikirema kandi ikagikomeza haleluya shima Yesu shima Yesu shima Yesu shima Yesu uyu munsi urebe ibitangaza aba bantu niwe bizeye aba bantu barakwiringiye imbaraga zabo nizikore imbaraga zabo nizikore imbaraga zabo haleluya imbaraga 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 zawe niziramira abantu aba bantu nite gusenga bakubwire imbere yawe ube gusenga ku bwoko bwawe Mwishimwa hejuru na mahanga yose Haleluya Haleluya Izina ryawe Yesu Kristo Baraka zawe zirakora turazumva Baraka zawe zirakora Haleluya Turashaka ko icyubahiro cyawe kigaragarira Abahaje barwaye turabatuye gukira Abazanye umubabaro uburyo butandukanye tubarebe ibyishimo Bino gukiza indwara Bino wirukana abadayimoni Bino gukora imbaraga muri iteraniro Turemye ibyo kurya Turemye ibyo kwambara Turemye umugisha w'Imana ku bantu bawe Bantu bawe bahabwa umugisha Bantu bawe bahabwa umugisha Abantu bawe bumvirwe Wite ku masengesho yabo yasubize Kandi umuntu wese twakwambaje Musubirisha umwete n'imbaraga Unyemerere mwakire umugisha muhawe n'Imana Uheze Imana amashyi menshi n'impundu Haleluya Imirimo yawe Mana Yose irahebuje Ibyo ukora byose Mana Byose birahebuje Icyo kidutera yo Icyo kidutera Mana Uhora tukuririmba Tuvuge ibitangaza N'imirimo wakoze Mureke dusenge Nagira ngo mwebwe Mwebwe Imana ifitiye icyizere ko muzagira icyo mumarira iri torero Mwihangane mupfukame Bashumba mwigire hino Muze Muze hano Muze hano mwari ngwino Muze Ndagira ngo mwebwe Joseline N'abandi banyamasengesho bari muri Holy Nation mu gutaba abantu Mwigire hino Mwigire hino mu gutaba abantu tubasengere Ni mwebwe Imana izakoresha iby'imbaraga Ni mwebwe Imana itegerejemo igisubizo kibizaturuka ku Mana biza mu iri torero Nago mwerekeza amasengesho yanyu hano Muzamura ibiganza mu byerekeza hamurya Mugire murya Tugiye gukangura impano z'Imana zirimo aba bantu kugira ngo roboti impano z'Imana ziyakorere mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zisumba byose turazihamagaye aba ni abanyamasengesho n'abantu biyemeje kwikorera umusaraba no kwikorera amakuba n'ingorane z'abitorero dukanguye impano z'Imana muri bo dukanguye impano z'Imana muri bo turazikanguye mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu turazikanguye Turazikanguye n'izina rya Yesu aba bantu nibuzuzwe umwuka wera imbaraga z'Imana nizikore amayerekwa turayafunguye mayishurirwa turayafunguye Rere sikando stani bo Rere sanze bole talaskini bo Yelo dosisa Lele kitabia dosita laligo Bahe mure Bahe resi baraga Bahe baraga turazu basabi baraga
nta burozi tugishaka muri urusengero baha imbaraga ku buryo nta burozi uzakandagira baha imbaraga zinesha abapfumu zinesha abakonikoni baha imbaraga zirukana abadayimoni baha imbaraga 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 tubasabiye imbaraga tubasabiye imbaraga tubasabiye imbaraga dukanguye impano z'imana muri bo izo kwereka no guhishurirwa iz'ubuhanuzi iz'amandiko izo gusobanura izo kubwiriza izo kuririmba impano z'imana impano z'imana impano z'imana izikorere muri bo icyubahiro kibi cy'imana aya mashyi n'impundu n'ibyawe kuri imana ibikoze icyubahiro kibi cyane izina rya yesu mugende mujye kwicara imana ibampere umugisha